Yo, so guys, ibihe byiza cyane kandi byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Papa, reka mbabwire ngo iki ni cyo gihe cyo kugira ngo tumenye umuntu witwa Chris Eazy, umuntu witwa Christopher Muneza na James Daniella. Ibi nabibabwiyeho, ndi kubabwira ku bitaramo bafite i Bujumbura. So guys, umuntu rero witwa Chris Eazy, James Daniella bageze i Bujumbura, bagiye mu bitaramo bisoza umwaka mu mujyi basanze mu Muneza Christopher. So guys, nimo kandi subscribe, reka dukomeze mu try kandi reba hepfo nandite subscribe kugira ngo dukomezanye tukomeze tumeze fresh kandi fresh cyane. So ni ukuvuga ngo rero Christopher afite igitaramo ku itariki 30 Ukuboza 2023, nari nabibabwiyeho ku mugoroba ku itariki 30 rero Ukuboza 2023, nibwo Chris Eazy aherekejwe na Junior Gito usanzwe umureberera inyungu ze hamwe na James Daniella bageze ku kibuga cy'indege i Bujumbura bari mu ndege imwe, ndetse n'uwo bita Christopher nabo bari mu ndege imwe. Ubwo muhise mwibaza ngo ibi bintu bimeze bite? So guys, ni ukuvuga ngo Christopher yarajya akora igitaramo agaruka mu Rwanda, akigera mu Rwanda biba ngombwa yuko asubira i Bujumbura ku mpamvu z'akazi. Ni ukuvuga ngo rero akimara akimara kugera mu Rwanda yahise asubira i Bujumbura mu mpamvu z'akazi. Umwe mutangiye kuvuga ngo ndetse ko yari ari i Bujumbura, we ahise agarukana mu ndege imwe na Chris Eazy na bano banyarwanda bandi gute. Nuko byari bimeze. So yageze mu Rwanda ahita yongera afata indege asubira nawe n'abavandimwe, uwo twakita Junior Gito n'uwo twakita Chris Eazy, James ndetse na Daniella, bose basubiranye i Bujumbura. So ni ukuvuga ngo rero Christopher usubiye i Bujumbura nyuma y'umunsi umwe havuye gato kubera gahunda z'akazi. Na kuryama papa wanje, iyi mihanda tuba tugomba kwirukanka kugira ngo tubeho. So of course nge ni musaza wabo cyangwa se nyita umwami muto. Wowe kanda subscribe nkwereka ukuntu ibintu bigiye kuryoha muri zino ntangiriro z'umwaka n'izi mpera z'umwaka. Tubatemo papa. So ni ukuvuga ngo rero akigera i Bujumbura, Chris Eazy yijeje abarundi igitaramo cyiza, ahamya neza yuko ubwo aheruka yari akizamuka yari umuhanzi mushya, nta ndirimbo nyinshi yari afite indirimbo zitarenze 3 gusa niba atari ebyiri. Ubu rero akaba agarutse amaze gushinga imizi mu muziki. Papa ati ngiye ngarutse amaze gushinga imizi mu muziki, ubu ngubu renje kubatamo byanyabyo. Chris Eazy rero yasabye abakunzi b'umuziki we kuzitabira ari benshi, kuza muri iki gitaramo ari benshi. Ni igitaramo yanatumiwemo na DJ Paulani ku itariki 31 iyo munsi Ukuboza 2023, kikaza kubera ahitwa Sauka, ni Sauka Donali cyangwa se Danali aho hantu ntago mazi. So nababwiye ko rero ku rundi ruhande James na Daniella bari i Bujumbura naho abitabiriye ubutumire bwa mugenzi wabo Apotre Apriane Habonimana, nawe ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane muri kiriya gihugu cy'Abarundi babimazemo igihe baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ni igitaramo rero kiri buze nabo kubera i Burundi. Iki gitaramo ubu nguwo rero Apotre ni umuhanzi w'Umurundi, ni umuhanzi w'Umurundi ubimazemo igihe. Ni igitaramo cy'ijoro ryo guhimbaza Imana basoza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu binjira mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Ni igitaramo kiza kuririmbamo itsinda rya James na Daniella, kikazabera iruhande rwa stade Intwari, aho kwinjira bizaba ari ubuntu. So guys, nkarire tukajya kwirarira iruhande rw'Imana papa, ko nta n'ibiceri bashyize. Mu kiganiro kigufi rero bagiranye n'itangazamakuru, James na Daniella bavuze yuko bishimiye bikongera gutaramira i Burundi, bizeza abakunzi b'umuziki wabo kuzabataramira igihe kinini, bibutse yuko ubwo baherukaga i Burundi
iri tsinda ntago bigeze babasha gutaramira abakunzi babo igihe kinini nibari mu byo bashinjwe kuba bararirimbye cyase barataramanye umwanya muto n'abakunzi babo rero babisikanye nabo twakita Lenny Patrick na Tres bataramiye I Bujumbura nabo mu ijoro ryo ku itariki 28 mu ijoro ryo ku itariki 29 komane murumva ibitaramo biri kubera I Burundi navuga bitarushye byabereye mu Rwanda mu minsi yashize bya Tres Award na bya bindi byindi byagiye bibera muri za Beka Arena murabizi ibitaramo byabanje kubera I Kigali papa ibitaramo byitabiriwe hafi na Afrika yose abahanzi ku rwego rw'isi byahuriye igitaramo cya Tres Award na abahanzi ku rwego rw'isi bataramiye ahangaye I Kigali so no kuvuga ngo rero nibaze ibitaramo byarimo ba Bana Boy ba Wizzy Kid ba Lema na bande nubwo bamwe batabashije kwagera ukubaza rero 2023 abunga bakaba bahise basubira I Kigali ku itariki 30 ku munsi w'ejo nubwo bahise baza I Kigali ntago nzi ibyo baje ariko nzi ko bari I Kigali ibyo ngicyo nicyo nzi cyonyine cyuko bari I Kigali papa wanje reka mbashimire reka mbashime mbabwiye ngo mukomeze muryoherwe n'ibiganiro twabateguriye gusa niwibagirwe ukanda subscribe ushaka kumvugisha nimero ni yayindi 0785478561 ushaka kwamamaza twabigufashamo so mbibutsa yuko mukanya gato duhuriye kuri ya channel yindi yitwa Inongo TV show so izo channel zose nzamamarizaho Instagram yanjye TikTok imbuga zose turazikoresha babwira ngo iyi mihanda papa ese Chris izaraza kubikora nkuko ubushize yabikoze si ibyo gusa Chris izafitanye n'indimbo n'u